Mu kagari ka Taba mu murenge wa Tumba ho mu karere ka Rulindo niho Mukaruhogo Clementine atuye. Ni umubyeyi wari umaze imyaka irenga 12 mu mwijima kubera kubura amashanyarazi. Uyu mubyeyi kimwe n'abandi baturage batari bake bari bamenyereye ubuzima bwo kurara bikingakinga mu gihe cy'ijoro, ufite ubushobozi akagura buji cyangwa se agataduwa, ubundi bakemera iyo mibereho nubwo itari boroheye. Byari ibintu bigoye, yaba mu gikoni byari bigoye kugira ngo ukureyo ibiryo uzanire abana, kujya kuri tuwarete ari ibintu bigoye, umwana akavuga ati mumperekeze, yabura umuherekeza ati ntaho njya, niba twaryamye turi bubyuke tujyane umwana kuri tuwarete kuko ntihagaragara. Kugaburira amatungo byabaga ari ikibazo umuntu atari kureba, nijoro se ngo umwana ararwaye, ibyo byose ni ikibazo. Birumvikana bwari ubuzima butoroshye ku bagize umuryango, ariko ubu ibintu byarahindutse. Mu mushinga mushya akarere ka Rulindo katangije wo gukwirakwiza amashanyarazi ku baturage basaga 12,000, n'urugo rwa Mukaruhogo Clementine rwabonye umuriro. Mbese ni ibintu bidutangaje cyane, muri kumva namwe iyo myaka ni myinshi, ucana urubingo bimwe bya kera, ariko ubu turishimye. Uyu mushinga nk'uko akarere ka Rulindo kabitangaza ni igice cy'ingamba za leta zo kugeza amashanyarazi kuri bose hagamijwe iterambere ry'abaturage. Kuva umuriro wagezwa mu rugo rwa Clementine, ubuzima bwe bwahindutse ku buryo bukomeye. Ariko ubu ngubu turishimye kuko haba kubyuka nijoro nta kintu bidutwaye, yaba gutuma umwana utijya kugira ikintu uzana mu gikoni, mbese ubu ngubu ibyishimo biraturenze cyane, kuba rwose natwe igihugu cy'u Rwanda nka guverinoma yadutekerejeho, tubishimye Imana kandi dushimiye n'abayobozi ba RPF Inkotanyi kuba badutekerejeho bakavuga bati namwe mu karere ka Rulindo murenge wa Tumba muri aka kagari natwe tugacana, mbese natwe ntituzongere kugira urwikekwe rwo kuvuga ngo umwana najya hanze aragira ikibazo cyangwa se arahura n'umuhemukira. Ibyo byose mumushimire muti rwose nyakubahwa wakoze, ukomeze ukore, tukuri inyuma mbese. Mu gihe abaturage bishimira iyi ntambwe y'iterambere, ubuyobozi bwa polisi mu ntara y'Amajyaruguru bwabasabye gufatanya mu gucunga umutekano bw'ibi bikorwa remezo. Abajura biba ibikoresho by'amashanyarazi bagaragazwa nk'imbogamizi ishobora gutuma iterambere nk'iri ritagerwaho uko bikwiye. Uyu ni CSP Ngendahimana Prudence, umuyobozi wa polisi wungirije mu ntara y'Amajyaruguru. Kuko iyi ni iterambere, kandi uko amashanyarazi yo yaje ni wa muvuduko w'iki w'iterambere. Rero umuntu nk'uyu ashobora kuza akakata ziriya nsinga, biriya byuma mwabonye bya transformer tubonye hariya hepfo, bakabikuramo bakabitwara, umuriro ukagira gute ko buragiye. Mujye mureba abantu bagera kuri izi nsinga, mubaze gitifu, kuko ntabwo baza mu murenge atabizi. Muranyumva? Kugira ngo dufatanye kurwanya abo bantu bangiriza ibikorwa remezo, ko nabyo bagira gute, barabyangiriza bakabikata ziriya nsinga, bafite aho babitwara bajya kubigurisha, turabafata benshi. Muranyumva neza? Rero ntabwo ari byiza kugira ngo izi nsinga muzirinde neza, iriya transformer babahaye nziza iri hariya muyirinde kabisa. Intego ni uko mu myaka 2 iri imbere akarere ka Rulindo kagomba kuba kageze byibura ku kigero cya 94% kegereza amashanyarazi abaturage, nk'uko bigarukaho na Bwana Mugabo Gahunde Maurice, guverineri w'intara y'Amajyaruguru. Tuvuye gutaha ibikorwa by'amashanyarazi hano hepfo. Uko mubizi ni umushinga uratuma dusiga ingo hafi 12,000 zicaniye, zibonye amashanyarazi. Bimwe mujya muvuga ngo ni ugukora ku gikuta urumuri rukaza, si ibintu byo kwishimira? Ibyo byose tubikesha umusaruro w'ibyo twakoze, w'amatora meza twagize agamije guha icyerekezo cyiza igihugu cyacu. Twese intego ni uko bitarenze imyaka 2 100% Rulindo twese twaba tugezweho n'amashanyarazi. Uyu ni umushinga wa mbere, ni umushinga wa mbere ucanira ingo hafi 12,000, turawutangije, ingo za mbere ziracanye, ariko bizagera mu kwezi kwa gatandatu izo ngo zose uko zivuze 12,000 zose zagezweho n'umuriro w'amashanyarazi. Hanyuma umwaka utaha w'ingengo y'imari utangira mu kwezi kwa karindwi, nabwo twongere twihe umuhigo w'ingo 9,000 zizaba zisigaye, ku buryo umwaka utaha uzasiga rwose dusigaranye ingo zitageze kuri 6%, 6% gusa zidafite amashanyarazi, nayo tukiha umuhigo ku buryo iyo myaka 2 tuvuze twese tuzaba dufite Amashanyarazi. Mukaruhogo Clementine kimwe n'abaturanyi be muri kano kagari ka Taba Itumba mu karere ka Rulindo bishimiye uyu muriro w'amashanyarazi, bahamya ko ubuzima bwabo bugiye guhindukana, cyane ko ngo kubona umuriro w'amashanyarazi byari nk'inzozi kuri bo. Kugeza ubu kano karere ka Rulindo kageze ku kigero cya 84% kegereza amashanyarazi abaturage. Aha ni Rulindo, nanjye nditanga ishatse Lionel.